Yes, rero nk'uko mubibona aha, Nzovu arimo arabyinisha icyana gihiye kabisa, icyana cyishimiye Nzovu, aho ubona kiri kumubyinisha ingwatira banasomana. Nzovu rero akenshi bamushinja ko ari umwami w'ibyana, indangamirwa za danger. Nzovu muramubona arishimye, aho naho bari barimo barabyina akaziki kateye ukwako k'ingwatira, bamanuka bamanuka. Nzovu buriya ni umwami w'indangamirwa kabisa kabisa, hasi hejuru icyana cyasheze. Burya nka ya ndirimbo ya Bruce Melody ngo wagikubite ikinyafu, icyana cyashize, namwe murabibona cyahuye n'umusitari Nzovu. Nzovu umwe mu bantu bakundwa n'abakobwa cyane bitewe n'uko yitereye, kandi burya Nzovu arasabana cyane. Nzovu rero mukomeze murebe mukarangiza aka kavidewo, muraza kubona ukuntu Nzovu yaje gutahana icyana. Ahubwo iki cyana yagitahanye ko cyaje kumuterura, kimwereka urukundo n'urugwiro n'iki. Aha rero ni hamwe mu maho Nzovu yari yiviriye mu gitaramo i Mahoko hariya za Rubavu, avuye kurya uduceri twiwe, aravuga ati: "Rero ngomba kurarara icyana uyu munsi gihiye, gitwika kabisa kandi kinkunda," dore ko abakobwa nyine iyo uri umusitari wifitiye n'amafaranga, burya nta cyatuma udakora icyo bita gucemba. Nzovu muramubona rero aha, ibyo aba agaragaza inshuro zose, ava kuri umwe ajya ku wundi, ava kuri ba Dusabe, bande, ba Esther, bose aba yabazengurutse, ba Mama Sandrine, none ageze ku kindi cyana bita Alice, icyana kimwe mu bana barimo barahatwika hariya i Kigali za Sizike. Ngira ngo urabibona. Ubu rero ari impamvu ari kuhatwika, urabona ko ari kumwe, ari kuhatwikana na Nzovu. Nzovu ste Mr Elephant agiye kuzaba umwami w'indangamirwa. Reka mbareke rero mukurikira aka kavidewo neza, mbibutsa rero gukora subscribe kuri channel yanyu, channel umuryango mugari wanyu, kugira ngo mujye murushaho kubona utuntu twiza tubageraho tw'abasitari n'ibyamamare muri rusange.